ko ntawe nagiki ubuzima untera umutwe reka nkubwire bro untera umutwe tera umutwe guteni nese iki ni igiki uzanye hano muri ubu buzima ko Muvandimwe kamamagayira oyi baby ni byiza sha ndameze ubonye what mbabarira ntubimbwire pe mbabarira ni ukuri ndakwinginze ntumbwire ko wongeye kubona ka gashinze sha musaza wanjye sinzi ikibazo pe afite pe uriya nimba ari we mukobwa yatoranyije mu bakobwa bose tuziranye muri uyu mujyi nimba ari we mukobwa yabonye kariya gakobwa gakundira iki koko ndakanga mu buzima bwa ndakanga koko byumve muvandi ndakanga mfasha pe shana sha reka mubwire pe ntacyo ntakoze ngo areke uriya mukobwa nanjye ngo umukobwa ubushita baba ndumva ntayo mutwe gira inama muvandi ndakwizeye arazara mwikururaho umva aho musaza wanjye ari niho abara aho yicaye niho yicara aho aryamye niho aryama wamumbonera se we uzanshakire nimero yacyo ngikubite musaza wanjye shamva ko yizinze kwa kariya gakobwa azahita amushidukira pe uriya mukobwa ni mwiza sha uriya nta mukobwa urimo pe yuzuye inkovu ni mubi umva simukunda pe uriya ntabwo yaba umukazana wacu pe nzajya nkora uko nshoboye kose umva ngiye kubikora pe ngiye kubikora uko nshoboye ndebe ko yamuvaho umva nimbona iyi diri iriye akamureka uriya mukobwa nabo umukazana wa data sha nzagutamo pe sha ndabizi ntago wanyifuriza ibintu bibi muvandimwe wowe ndakwize yaba ari ibishoboka ahubwo ngo ari wowe mpa musaza wanjye nuko nyine Fisto yakwigondeye nta kundi nagira nyine sawa sawa noneho ugira umugoroba mwiza uri inshuti nziza ndagukunda sawa bye
tujya kujya mu cyumba. ariko se nabwira twande ndi muri saro ngenye ariko nawe nanjye iki ubuzima untera umutwe reka nkubwire bro untera umutwe tera umutwe guteni nese iki ni igice uzanye hano muri ubu buzima uvuze ko iki ndekura mani ndekura haguruka genda ndekura uvuze ko iki sohoka ariko mwana kabisa kubibari mushiki wawe nsuzugure kugeza kwa ruriya rwego koko si ibintu ibyo warunzaniye kugira ngo unyereke oya rwose pe umuntu ansuzugure kuriya koko si ubwo ntihari no kwihangana byibuze nkabanza nkagenda mbabwire sibyo umukobwa anyuze mu buzima bukomeye cyane ndetse mute mujye ntekereza niba baramuzi niba byaragenze uti byaranshubiza gusa by the way ntibitwicira mu nkundo sibyo se ntibitwicira mu nkundo sibyo relax just chilling nyine tubitekerezeho cyane kibishiri ni uko wenda ari wowe nkunda ariko abaye atari wowe rwose ntabwo nabyihanganira ndabigusabye sibyo turi kubitekereza sibyo ikibazo takengwa kiziki ushaka fanta cyangwa juice ushaka amazi kaza amazi mbega umuryango ibaze ngize beriseri umeze kuriya azicwa n'agahinda wazicwa n'agahinda ngo wagira ute ngo wazicwa n'iki agahinda gusa wari wabona ufitanye ikihe kibazo nawe ufitanye nanjye ikihe kibazo uriya musore wikururaho ubundi urebye ubona iyi famiye uyikwiriye afite fiyanse we ntakagukine reka nkubwire njyewe ibi bisuko nakukura n'umwuka njyewe umva ntabwo uyu muryango nawe ubamo mbabarira mushiki wawe yaranyishe oya uzashaka abandi ntabwo uyu muryango nawe ushobora rwose oya pe mamazi nyumvise turi mbaburimo amahirwe oya mbabarira mbabarira ndeka uyu ni umuryango abantu mbabarira ndakwinginze mbabarira ntabwo uyu muryango nawe ushobora sinanawubamo mbabarira